niburu umuyobozi ku rwego runaka ibyo arushinzwe byose ubyumva cyangwa nabandi babyumva ukaba warahawe izo nshingano gahabwa amikoro gahabwa buri kintu cyose cyo kubyuzuza warangiza hagati aho Auditor General akaza akatubwira cyangwa abandi bakatwereka ko ibyageze aho byagombaga kujya ari nka 25% ku ijana ibindi ntawe ushobora kumenya aho byanyuze uburyo ashaka ko tuzabisobanura kurushaho ni ukuvuga ngo tuzabikubaza utubwireho ibyo byagiye bwa mbere n'ukubanza tukanabikwereka cyangwa se tukumvikana nawe ko ariko bimeze koko kuko ntawe dushaka kubeshyera nawe ukemera ukavuga uti nibyo koko byageze aho byajyaga ni 25% icyo gihe tukakubaza ngo 75% byagiye ibyo kutubwira gusa ngo ntabwo mbizi ntabwo bihagije ye mu myumvire yanjye hari uburyo bwo kunahashakisha tukahabona niyo waba utahatubwiye wowe tuzashakisha dukurikirane tumenye n'ibyo utunze mu mazina yawe cyangwa ibyo washyize mu yabandi tubigarure ariko muri uko kubigarura tuzagera aho tukubika muri iyi si tubamo mu Rwanda rwacu uko tubizi bene abo hari n'ubwo bahitamo guhunga igihugu bamaze kucyambura gutyo wari bafite n'ababakira hanze ibi bihugu mureba dukorana nabyo ndetse dufatanya binadufasha no mu majyambere bafite politiki nayo iteye ukuntu ibyo nta bushobozi mbifitiye ntabwo nayihindura ariko nzahindura ibihe hano babakira ndetse bari umaze kwiba umaze gutera ibibazo abanyarwanda umutungo yawishyizeho akavuga ko akurikiranwe ku buryo bwa politiki wagahunga bakamwakiza amaboko yo ariko nabonye bamaze kunanirwa kwakira abantu banza basigaye bashaka gushishoza ngo bamenye uwo bakira uwo ariwe ntabwo bihagije gusa kugenda uvuga ngo uhunze ibibazo bya politiki mu gihugu cyawe ngo bahere ko bakwakira niyo bakwakiriye ntabwo bagifite byinshi byo kuguha nta nubwo bagifite byinshi byo kudukoreshaho bahereye kuri iyo politiki yabo babwira mu miyoborere y'igihugu cyacu twitondera tukareba icyo dufitiye akamaro tukareba icyo dukora ntidushake guhutaza abandi bo hanze batari abanyarwanda tukareba twe politiki yacu niyo kureba ibitureba ntabwo twe politiki yacu ari kujya gukurikirana cyangwa kujya kureba ibireba abandi abandi ni ba nyiri ibyo bigomba gukurikiranwa kuri we ariko iyo politiki turayimenyereye imaze igihe yabo bamara kwiba bamara kugera gute akiruka akajya cyangwa gukora andi makosa hari aho akiruka bavuga ko ari ibibazo bya politiki nuko bakabakira iyo bakora yasimbiza ariko bajye banamenya ko batera ikibazo abo ngabo ariko batera n'ikibazo n'abanyarwanda muri rusange kuko
Yewa maze kugushyiramo ngo uzakora icyaha icyo ari cyo cyose tuzakwakira nta kibazo kubera ko turabikora mu izina ry'uko dushaka ko ibintu bihinduka hano mu Rwanda. Mu Rwanda ibintu bizahinduka bikurikije uko tubyifuza bidakurikije uko abandi babyifuza.